Sha man, mfite ikibazo cy'amafaranga man. Nakubise umutwe, nakubise hirya, nakubise hino, nabuze amafaranga neza neza bro. Ewa, byanshanze, nimba uranguza simbizi kabisa. Amafaranga wabuze ni ay'iki? Ese man, ugiye ubwire ngo amafaranga ndenda kujya gusura icyana man. Bivuze ngo ushaka amafaranga yo kujya gusurisha icyana. Ngiye kugira inama ugiye kubigenza. Tugiye kwiba, tujya gushaka amafaranga. Hano urabona ntajya hakunda guca abantu, ariko turabe ntacu umuntu yatuma. Tugiye kwiba umuntu, tuba tubona amafaranga yo kujya gusura uwo muntu, icyana cyawe. Ese wa murezi, ugiye gutuma twiba abantu man kugira ngo tujye gusura umwana man? Ubu ni ubwa mbere wibye rero. Nyine ntabwo ari ubwa mbere. Hanyuma nyine hanze nibye. Kuri ka kabari wari upfukamye, bagupfukamishije ikira. Ibyo bintu byari ngombwa kubivuga man? Wajya ureka ibintu nk'ibyo koko. Va mu bwana sha, ubwire. Okay, turiba ndi? Turiba ndi? Hari uwo wahaye gahunda se? Wowe tegereza, tuze, we tuze, tuze. Ubonye wa mbere. Urava ukajyayo wowe. Ase murambaza iki sha? Eh, arimo arambaza ngo ndamubaza Wana iki? biki? Na n'ubu ngubu uracyavuga ngo ntabwo ngo icyo tukubaza, ngo turakubaza iki? Oya sha, ndekura ahubwo, mvana yizo bushari. Mvana yizo bushari ngo ni. Wimuviye man, uzi ko ari muri renge man. Nyumvira ngo ndamure shavayo hano sha man. Oya sha, ndekura wa musore. Eh, Ariko ubusore bwabaye utera. Na n'ubu ngubu uracyabishaka se? Rekura sha. Uracyari gushaka? Sha rekura sha, wowe urekura, rekura sha papa wawe. Nta soni sha. Yakurekuye, ariko nube nakogeye ngo njye nawe mfite icyo kubaza. Ushaka kumbaza iki? Ko nifuza ibintu byose ufite wabimpa ku neza. Hari icyawe mfite? Bivuze ngo ntabyo uri bumpe. Nabigwa nshaki. Ntabwo bivuze ngo nta kintu na kimwe uri buduhe. Sha mwinyengereza, mureke nigendere sha. Ariko nanone Kamubaze, kamubaze, kamubaze. Ari ubuzima bwawe no kuduha ibyo ufite, urabizi. Ngiye ngo ntabwo ashaka kuduha ibyo afite wallahi, yewe. Hari ibyanyu mfite se? Nta na kimwe. Byose ndabigumana. Eh. Ahubwo Bivuze ngo nta na kimwe uri buduhe. Nushaka umureke wowe. Zana sha wishimye. Reka umuntu yakoma kano ka iPhone sha. Ngaka ka. Naka gafu. Eh! Uyu mugabo anza akora mu biro ndaka telefone sha. Ariko mwa bagabo. Nimba ashaka kuvuga wamureka akavuga. Ndavuga. Ntabwo birarangira. Ariko se ubundi aba bantu ubundi mwe mwaturutse. Ese ko mbona ushaka komereza udukoresho? Abantu n'abahera. Izi nkweto zanjye zirashaje wowe. Abantu Zana n'abahera. hano wowe. Abantu n'abahera. Ni nomero kangahe? Sawa. Si ibi bitipe noneho byo. Nubwo wamereza 5 nayafata sha. Ibi bitipera. Nabuze amafaranga yo kujya kugurira Ahubwo sha, muri murandi sha. Ariko basore, no ku manywa y'ihangu koko izuba riba murambura. Ubundi aba bambuzi baturutse he? Wakingira ngo urabona ko amafaranga yabonetse. Bro, cyo ukoze bino bintu yagase. Telefone imwe, ebyiri, eshatu. Nateguye. Agashati. Tose man, byose ni noneho icyana ni munsi ndagisohokana wallahi. Ndanakirya kandi. Mfite inkoresho izajya ibikora Ese neza. man, ubundi icyo cyuma wakizanye ryari man? Tuza sha. Uhora witeguye kwiba man? Oya, tugiye. Man, ngiye birashaje ariko. Umva, nizere ko ibyo nakubwiye byareye. Ubu ngubu twanyura tukajya gushasha ubwonko. Sha cyokoza bro, cyokoza nicyo cyiza cyo kugira ibisambo nkamwe ndagaswe. Ngiye kujya ngira inshuti z'ibirayi namwe. Ese man, uzi ko wari witwaje icyuma? None uyu munsi noneho ayo mafaranga aya ngaya hano urishasi cyana. Aya ngaya ndakimarana ijoro, amajoro abiri. Tugende rero. Reka tugende, ariko noneho ewana. Sha. Allo babe, umeze ute se? Nusuriye noneho njyewe ndi hano iwanyu, noneho si ukuza undeba. Noneho uyu munsi urama kabisa. Ewana, umaze iminsi utama tu. Sawa sawa, ngaha soko ndeba. Ok, ndaje muri. Man, cyane kirambye ngo kigiye kuza man. Wowe witonze uze urebe neza. Ngiye kwifata. Oh, chérie! Ibirara bijana kwa bosi byabaye amadeshi. Gute se mwumva? Izi ni mayibobo wanjye. Ese tuvuge ko baje kumara iki hano? Chéri wanjye uje kunsura. Sha, izi ni mayibobo. Banza ubwire mabuja aze Chéri wanjye hano. ariko bite byanyu? No, chéri wanjye. Uriya mabuja ataje ntabwo mwakwinjira. Chéri, urakora uburyo bari kumfata wa, urimo urareba wa. Sécurité, wareka. Bano baniga man, bagiye mujya hafi aho hasi kunja kibanza. Wareka abantu. Hano ubundi, hano hantu ko mbona bafite abarinzi, hano bakora No, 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 ni iki? Chéri, hano ko mufite abarinzi, hano ubundi mukora ibiki? Sibyo. Rekura wa. Man, ndabatera n'amabuye. Aba ngaba ni abazamu. Baby, nani? Ushaka timba kubisema kandi. Bari abatora abakoroni wa. Ariko chéri, nawe uri kumva neza. Umugenzi wa siporo. Ni ukuvuga ngo rata kubyumvikana neza, noneho minisitiri cyane se wakibonye gute, man? Sha, fresh kabisa. Ariko nyine abakozi babo b'iwabo bari baturaburije, man. Baby, yosije muri byo none se wabwiye Jimmy ko nagize inama? Nubwo ni umujura, nako nyine ni umushuti wanjye dukorana, nubwo ni umushuti wanjye Ako dukorana. nawe akantu uzi ntabwo ari keza, ngo umugabo ntabwo. Yajokingaga. Sawa nyine. Ubwo nawe ndakubona. Umujura niwe ukorana nawe. Bizakubona. Okay, nahamagara papa akabasuhuza. Nta kibazo, kuko tuje kureba se, mubwire rwose. Araje. Aje saa rero twabwica. Igisaza cyangwa igisaza cyangwa bisuhuze numva ko kimeze n'igihe. Ako mu gitondo twari minisitiri. Minisitiri baryari? Minisitiri w'inzoga se cyangwa minisitiri? Minisitiri w'inzoga. Sawa, none se ubu ngubu ahantu hasa nkaho mu rugo rwa minisitiri? Minisitiri kubona se ubwo navuye mu kipe se mwiyemera? Sha, nimukiyemere, wasanga papa wawe n'umucukuzi wawe asanga muri asa. Okay, si uje kureba se? Ntabwo nari nzi ko nakundanye n'icyana cyiyemera, walayo. Aho wasanga agiye kuzi Amerika agapantaro baba bacukuzi bawuse baba bafite. Mbega wanjye yarariye icyuma, man, yarariye icyuma, bro, yarariye icyuma wakintu ko itindaho, man. Turashize noneho byatashye. Ese kutavuga wa kigabo, ko naje gusura umuntu wawe, umukobwa wawe? Turashize noneho. Nyuma yo kuza wikweze, ubwo rero mwaruzi ngo urancika. Icara hasi we mayibobo, naje gutereta nawe, urashaka gutereta sha, nawe urafurike se? It was at this moment that he knew. Aba bantu tubakorera iki, nyakubahwa minisitiri? Niko mujya murya aho mweretse mwambya, murabyumva? Ntibideshije gusa. Mbasha musore, nzanira ya mihini sha. He fucked up. Wise. Iruhuko ridashira muvandi, tuzahurire mu ijuru.